Iracyari The Work Shining Star ibagezaho inkuru zitandukanye. Turacyari ku nkuru ya Shema na Candy. Tukaba tugeze kuri episode ya 14. Ariko mbere yuko tuyitangira, reka tubanze tubibutse bikeya mu byabanje muri episode. Yabanjirije iyi ngiyi ariyo ya 13. Twashoje Shema agiye kureba Candy afite indabo nyinshi ndetse agiye kumusobanurira ibyabaye byose. Kenti mu gusohoka ari kuganira na Jori ibintu byashyushye. Jori abakoze kuri Kenti. Uriya si Shema we, itegereze neza. Reba iriya boga ari hagaze hariya ifite indabo sha. Kenti nawe arebye abona koko ni Shema. Ahita aturika ararira, yiruka agana aho abarinzi bari, yanga gusanganira Shema. Shema abonye amuhunze, amusanga aho yari agiye asanganiye abarinzi. Kenti nawe n'umujinya mwinshi, ko mutatse imodoka muri mu biki? Ese byagenze gute? Uriya muhungu ni mutuma nyegera. Njye ndashaka gutaha ko utatse imodoka. Ese uri mu biki? Shema ahageze abarinzi banze yuko yegera Kenti. Batse imodoka baragenda. Shema yasigaranye na Juli ari mu rujijo rwinshi, yibaza uburyo azasobanurira Kenti uko byagenze. Ahita yegera Juli. Juli, uri inshuti ya Kenti, ese wangiriye iyihe nama? Ndashaka kumusobanurira ibintu byose uko byagenze. Kenti dore yanze ku mwanya. Ese nkora iki Jori? Please, ngira inama sha. Ngira inama ni wowe wenyine numva wabasha kumpa inama nzima. Jori nawe dore ko ataripfanaga. Ariko nkawe Shema, nk'ubwo buri mu biki koko? Ese ubona Kenti ari we mukobwa ku isi wenyine? Warebye iruhande rwawe, ese waherukaga kubona umukobwa mwiza? Nyitegereza ariko Shema, umukobwa ufite uwa nyuma, umukobwa ufite mu nda zero, umukobwa mwiza, oh my gosh, ubundi ubureba hehe? Ese ujya guhitamo Kenti njyewe wanciyeho ushaka iki? Hama hamwe nyine Kenti, ibyo wamukoze ntashobora no kukugarukira. Niba uzi ubwenge, fata ibikuri hafi, reka kwiruka ku muyaga. Shema yabonye ko uwaje kugisha inama adafatika, niko kwigira inama yo gukurikira Kenti akajya mu rugo iwabo. Shema yarasigaye afite imodoka nziza, yari umuntu utikoraho. Yarasigaye yambara neza, asobanutse bihagije. Kugera iwabo wa Kenti, ushinzwe gufungura yahise amufungurira, kuko Shema ni umuntu wari uzwi cyane iwabo wa Kenti. Mu gihe atarinjira mu nzu, Jori yahise amuhamagara. Shema nawe ntiyatindiganya kumwitaho. Jori niko kwita amubwira. Umva Shema, ubundi mbwira buri kimwe cyose. Ukundana na Madini? Ese byagenze gute? Nimba koko ushaka inama yanjye, banza umbwire ukuri kwawe kose. Shema no muri rya jwi rye ryiza niko kwita amubwira. Umva Jori, njye nago nkundana na Madini. Uriya ni nawe munsi wa mbere twari tuvuganye. Mu by'ukuri sinzi ibyari byamufasha. Nagiye kubona mbona umukobwa agiye kugwa, nanjye nihutira njya kumuramira. Ibyakurikiyeho sinzi uko bimeze. Sinzi ibyari byafasha uriya mukobwa mu by'ukuri. Kandi pe afite abantu benshi bamukunda, afite abantu bamwirukaho. Sinzi impamvu yari yanyobeyeho. Njye nkunda umukobwa umwe, umwe gusa, umwe rukumbi. Nkunda Kenti. Kandi icyo bisansaba cyose nzagikora, nzamutegereza kugeza agarutse akaba uwanjye. Jori ahita asubiza aseka cyane. Ariko abahungu beza mwipfusha ubusa basi, ngareba nk'uriya mukobwa. Reba n'abandi bakobwa bose bifotoranyije nabo bagiye gutuma ubura Kenti. Kenti mwakundanye igihe cyose. Anyway, reka nkugire inama Shema, kuko Kenti nanjye ndamuzi bisobanutse. Wowe nugerayo, ikintu cya mbere uri bukore ni ukumusaba imbabazi, ariko ukongeraho guhamagara Madini kugira ngo Kenti abyemere. Nudahamagara Madini, ndakubwiza ukuri ko Kenti atari bwemere ukuri kwawe. Shema nawe, ntubona sha Jori, urakoze cyane sha, uri inshuti nziza. Ariko ibindi byo rwose ubyibagirwe,
niyo yaba ari umukobwa wa nyuma usigaye muri inosi wowe sinagutereta na urabizi sinakwiteza Jolie wapi kabisa bose basekera rimwe basezeranaho Shema yahise yinjira mu nzu akinjira kubitana na mama Kendi mama Kendi n'ubwuzu bwinshi yoo mungu wanjye warakuze none si kuje hano kudutunguye Kendi ko atambwiye kuri buze mwaba mwavuganye se Shema nawe muri rya jwi rye rituje oya mama ntabwo twavuganye na Kendi ahubwo ni surprise nari ngiye kumukorera bahora mubwire ko hari umuntu mushaka ariko ntumubwire ko ari njyewe mama Kendi nawe reka njye kumubwira mama ndabona umuzaniye n'indabo nziza ari bwishime ndabizi Kendi agukunda kubi Kendi yaje yihuta aje kureba umushaka ahageze abona ni Shema uhagaze akimukubita amaso araturika ararira Shema Shema mbabarira utahe ntabwo nifuza kukubona ntabwo nshaka kubona isura yawe hano jyana n'izo ndabo zawe nta kintu cyawe ngishaka gufata nta n'isura yawe ngishaka kureba hano mbabarira utahe please mbabarira utahe Shema mbabarira utahe ibyo wankoreye birahagije ntabwo nshaka kongera kubabara Shema nawe mva Kendi mbabarira basi iminota itanu mbabarira ngo usobanure byose uko byagenze ese urumva byaba ari byo nkabanje gukora iki hano mbabarira wowe iminota itanu ndakwinginze Kendi ntabwo ibintu byacu bigomba kurangira gutya iminota itanu yonyine mbabarira Kendi n'umukobwa wumvaga yamuhaye iminota itanu yashakaga Shema atangiye kumusobanurira buri kimwe cyose uko ibintu byagenze uko byatangiye uburyo Madine yizanye akamwigwishaho byose arabimubwira kuva hasi kugera hejuru icyongeyeho yahise ahamagara Madine amubaza ibyari bimubayeho cya gihe Madine nawe yari umukobwa uvugisha ukuri kandi uvugiraho ahita amusubiza nta n'icyo yishisha njye nari narabuze aho nguhera Shema navugishaga abandi ariko wowe wari umuhungu ucecetse cyane kandi nta kundi nari gukora kugira ngo mbashe kuvugana nawe nta kindi kintu nari nkugamijeho yes iyo dukundana byari kuba sawa ariko byatumye tuba inshuti ubu turavugana ndabizi ko ufite umukobwa ukunda warabimbwiye kandi rwose ndabifuriza ibyiza ntago nakinjira mu buzima bwawe ufite uwundi mukobwa ibyo byose Madine yabivugaga Kendi yumva Kendi yahise asubiza umutima hamwe aratuza ahita yambira Shema ubuzima bwongera bumera uko bwari bumeze wow mbega byiza love when always ibyari minota itanu byahindutse amasaha abiri baraganira baraseka mbese nta kuryama bwarakeye Shema asubira ku ishuri na Kendi ajya ku ishuri umunsi ku munsi Shema yavuganaga na Kendi ubuzima buragenda buraryoha urukundo rurasaga oh ibyacu ntibitinda rero nyuma y'imyaka itatu ubwo Kendi yari yujuje imyaka 22 yigaga mu mwaka wa kabiri muri university Shema yari afite imyaka 27 Shema yari asigaye akinira ikipe y'igihugu ubuzima bwarahindutse yarabonye akazi keza mbese yigaga akora ndetse anakinira ikipe y'igihugu yaragiye araryoha Shema bashema wa wundi wo mu cyaro twari tuzi yabaye umunyamugi abo umukire ndetse akomeza kwiyubaha nk'uko yari asanzwe Shema yari yarubakiye mama w'inzu nziza nziza cyane yari yaramukuye mu misozi aho babaga amuzana gutura mu murwa umukecuru asigaye yambara neza yarahindutse umwana we yari yaramuhinduriye ubuzima n'ukuri Shema yahamagaye mama Kendi alo mama Kendi muribuka ya gahunda dufite ejo muribuka ko aribwo nzabwira Kendi ko mukunda mu ruhame murabyibuka ko nabi bateguje kuva kera abashyitsi bamwe na bamwe banatangiye kuhagera
kandi ndizera ko mukibuka ko bizabera mu rugo kwa mama. Mukuri muzahagere kare mama Kendi. Muzahagere kare tubitunganye neza ku buryo Kendi azatungurwa mu buryo bugaragara. Mama Kendi nawe. Urumva nabyibagirwa gute muhungu wanjye? Ndabyibuka cyane. Ndabyibuka pe. Ahubwo nategereje ko wambwira kuki nta ruhare rwanjye rurimo koko. Shema nawe muri rya jwi rye. Oya mama Kendi, byose narabitunganyije. Ubu ngubu nta kibazo na kimwe mfite cy'amafaranga. Byose biri ku murongo pe, kandi nyigize urabizi ko nabikubwira. Ariko meze neza. Kwitabira kwanyu nibyo by'ingenzi mama Kendi. Murakoze cyane. Shema yari yatumiye abantu benshi benshi, harimo n'amadini. Abakinnyi ba basket bakinana n'abakunzi babo. Higiro nawe yari yafuye France, yaje muri ibyo birori ndetse yazanye na Megan. Peace nawe yari yatanzwe ndetse yazanye n'umugabo we n'akana kabo. Umunsi warageze rero, abantu baritabira. Hari decoration nziza pe. Badekoye ukuntu buri couple ifite ahantu hayo igomba kwicara, mbese bari babiteguye bihagije. Shema we yari yarabwiye Kendi ko uwo munsi ari isabukuru ya mama we, bagomba kwitegura bakajya kumureba. Kendi yaragiye agura impano nziza, impano yo guha nyirabukwe, nawe urayumva ukuntu igomba kuba imeze. Kendi aragenda kwambarira neza, yambara ikanzu nziza ndende, yambara urukweto rwiza, umva aba umwari nyine ugaragara. Shema rero yagiye kwifatira Kendi, dore ko yarasigaye afite imodoka nziza bya hatari. Ubuzima bwarahindutse, asigaye ari ku rwego rwiza rushimishije. Kendi yahise yinjira mu modoka ya Shema, imodoka y'abarinzi bagenda inyuma. Kendi rero ageze kwa mama Shema, yatunguwe no kubona abantu benshi babyitabiriye. Atungurwa no kubona abantu ahasanze. Inshuti ze zose arazibona, abona Jolie, abona Nina, abona bose, kandi batigeze bamubwira. Gusa ntiyabitinzeho, kuko Sheri we yari yamubwiye ko ari isabukuru ya mama we. Yabonye ukuntu abantu bicaye, wow! Abona Higiro na Megan bicaye mu gatima kabo, wow! Abona abakinnyi aho bari babateguriye, buri wese na couple ye yicaye mu gatima kabo, wow! Buri couple yari iraho yari yicaye mu gatima gakozwe n'indabyo nziza. Yagiye kubona abona Peace n'umugabo we. Icyo cyo cyamubereye surprise, kuko ntabwo yaretse ko mukuru we yabashije kuza. Oh my gosh! Yarirutse ahita amuhobera, kwihangana biramunanira, ararira aramukomeza. Surprise zari zitangiye. Harimo uturirimbo twiza, tugenda gahoro, noneho ukuntu bari bicaye, ubwabyo byari surprise. Wabonaga n'ukuri ibintu bimeze mwa. Abantu bose yabonaga ntiyigeze abona mama we, ntiyanabonye mama Shema. Icyo yakoze ni ukugenda akisuhuriza abo yari akumbuye bose. Yahise ajya kureba Higiro, aramuhobera, aganira na Megan. Umva, wagira ngo nibwo bwa mbere yari abonye abantu benshi bateranye. Maze akajya ababaza, ese namwe muje mu isabukuru ya mama Shema, nonese mwabibwiwe n'iki? Abageze kuri Jolie na Nina, muri abana babi mwebwe. Ukuntu muri inshuti zanjye magara, kuki mutambwiye ko muri buze mu isabukuru ya mama Shema? Buse ntabwo twari gupanga tukizanira. Mu gihe akiri muri ibyo, uw'abandi ntiyari azi gahunda uko iteye. Bose bari bazi ikibicaje aho, ariko Disikendi ntiyari azi ibigiye kumubaho. Aho hirya hari rido nziza ndende y'umweru, itatse indabyo nziza, itatse amatara yo mu mabara yose. Umva, ibintu byari wow. Niko kwitabwira Jolie. Umva, aba bantu shaba bateguye, urabona ukuntu ibi bintu ari sawa. Usi utakeka ko ari isabukuru badekoreye gutya, uhagira ngo ni nk'ubukwe bugiye kuhabera, urabona ukuntu ari sawa byatari. Jolie we yarasekaga gusa, ntagire icyo avuga. Yagiye kubona, abona igitara kinini cyane kiramumuritse. Kendi arikanga. Ahindukiye, abona utwana twinshi tuje twiruka, tumutera indabo. Abona utwana twinshi dufite indabo, tuza tumutera. We love you, Kent. We love you, Kent. We love you, Kent. I love you, Kent. We love you, Kent. Buririmba bumutera indabo. Agiye kubona, abona ya rido yaritatseho uturabo twiza, yaritatseho amatara atandukanye.
abona irifunguye. Agiye kubona abona mama we yicaye aho ngaho ndetse na mama Shema. Umwe yicaye hirya undi yicaye hino. Hagati yabo harimo umutima munini ugizwe n'indabo. Akiwubona ahita ahindukiraho bagenzi be bari bari. Bose bahita bazamura ibyapa. Will you marry him? Nuko byari byanditseho. Bose babizamurira rimwe. Asubije amaso aho mama we yari yicaye ndetse n'aho mama Shema yari yicaye. Abona muri wa mutima munini hapfukamye Moshema apfukamishije ivi rimwe. Oh my gosh, afite impeta. Mama Kendi na mama Shema bari bafite ibyapa byanditseho. Yes, hariho nakabazo. Kendi yaratunguwe cyane ubwo baburamwica dore ko atatekerezaga ko bamuproposa ku myaka 22. Yahise avuza induru ahita yiruka. Ese Kendi yirutse ajya he? Nina dushoreje inkuru yacu. Yari The Week's Shining Star. Reka mfate umwanya nshimira abakoze subscribe. Nshimira abafata umwanya wabo bakumviza inkuru ndetse bagakuramo inyigisho zitandukanye. Reka nsaba batarakora subscribe ko mwakanda kuri ako kabuto k'umutuku kanditseho subscribe, inkuru zikazajya zibageraho mu buryo bworoshye. Mwakoze kubana natwe. Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.